Isomo ry'umunsi riragira riti ni isomo riri mu gakuru gakurikira. Habayeho umugabo wari umuhigi, umunsi umwe ajya guhiga mu ishyamba, yakoresheje imbaraga zose zishoboka ariko abura umuhigo. Umunsi warashize butangira kwira nta kintu arabona, yararambiwe bivanze n'umunaniro, arangije yicara munsi y'igiti yihebye, ari kwibaza uburyo be n'umuryango we bagiye kuryama inzara imbamereye nabi. Nyuma agahe gato yicaye mu gitsi y'igiti, yarabutswe icyanira, icyanira ngire ngo murakizi. Icyanira ubundi ni kimwe mu bisiga bifite ibintu bitangaje. Iki gisiga gishobora kugira ubumuga bw'uruhu, bigatuma kigira amababa atandukanye n'ay'ibindi bisanzwe bigenzi byabyo. Mu gihe tuzi ko kandi ibisiga bivukana babikundana, kucyanira ko ntabwo ari uko biba bimeze, kuko imishwi ikiri mito mu cyari hagomba kubaho umushwi mukuru gusa, kuko wiciye indi yose yavutse nyuma bigakorwa nyina na sibireba kandi ntigire ikintu ibikoraho. Hanyuma abantu rero bakibonye bazi ko amaso ye cyanira ajya gusa n'umutuku cyangwa se ikijuju, amaguru n'amano n'umuhondo. Icyanira kandi kigira imirizo migufi y'amabara ajya gusa n'umutuku n'ikijuju, kandi harimo uturongo duto dutambitse dusa n'ikijuju kijimye. Mu bindi bisiga, ibigabo bikunda kuba ari binini kuruta ibigore, ariko kucyanira ntabwo ariko bimeze, kuko ikigore nicyo kiba ari kinini. Uburebure bw'icyanira bubarirwa muri santimetero 55 na 60. Icyanira iyo cyorowe gishobora kubaho imyaka igera kuri 35 kugera kuri 40, mu gihe iyo kiba mu mashyamba kibaho imyaka 20 kugeza kuri 25. Ibyo kurya by'ibanze by'icyanira ni ibikururanda, harimo imiserebanya n'inzoka, inkwavu, imbeba, ifuku, inyoni, ibisimba n'ibindi bitandukanye. Mu guhiga icyanira rero, gihagarara ku giti cya ku rutare, kigategereza umuhigo cyawe ubona kikawucakira, nuko kibaho. Aho bishoboka gihiga kigenda n'amaguru. Mu gihe cyo kororoka, ahantu gifite icyare cyacungira umutekano ku buryo bukomeye cyane. Icyare cyubakwa n'ikigabo n'ikigore bifatanyije, inshuro nyinshi byubaka ibyare bibiri cyangwa se bitatu byo kwifashisha bibaye ngombwa. Ikigore gitera amagi ari hagati ya rimwe cyangwa atatu. Ikigabo n'ikigore bifatanya kuyararira mu gihe cy'iminsi 39 kugera kuri 40. Iyo imishwi kimara guturaga ibisa n'ibara ry'ivu ryoroheje, ikigore kigaburira imishwi ibyo kurya byazanwe n'ikigabo. Muri rusange, umushwi umwe wavutse mbere niwe ubaho wonyine, kubera ko wiciye indi mishwi yose yavutse nyuma yawo. Umushwi rero umaze iminsi nka 48 cyangwa se 60, ubu umaze kumera amababa kandi ushobora kubaguruka neza. Uzabona ko nko muri bino biha ahantu henshi haba kigaragara ibyanira, nubwo biri kugenda bigirwaho ingaruka n'itemwa ry'amashyamba mu bice bitandukanye by'isi. Reka rero twigarukire ku muhigi wacu. Yagiye guhiga amara umunsi wose nta muhigo abona. Mu gihe yari yihebye yicaye munsi y'igiti, arabukwa icyanira. Amaguru icyo cyanira yari yafatiye mu mashami y'igiti kiri kugerageza kuvamo byakinaniye. Uwo muhigi yahise yurira igiti afata cya cyanira. Uwo muhigi aribwira mu mutima ati, ukuntu nari naburaniwe uyu munsi wose, reka njyane iki cyanira mu rugo, njye n'umuryango wanjye tubone ibyo turi burarire. Ubwo yari mu nzira ataha, icyanira cyaramubajije kiti, ese kubera icyo unjyanye? Umuhigi ati, nkujyanye mu rugo ngo nkwice kugira ngo ngere umuryango wanjye tukurarire. Icyanira cyagize ubwoba, ariko cyanga kwereka umuhigi ko cyagize ubwoba. Nyuma y'igihe gito yagicecetse kiriyumvira, kirangije kirikoroza kibwira umuhigi kiti, nabayeho ubuzima bunezerewe cyane kuri iyi si. Ndatekereza ko uyu munsi ari cyo gihe cyanjye kiza cyo gupfa, gusa mfite icyifuzo kimwe mbere yo gupfa. Umuhigi ati, icyo ushaka cyose ukimbaze rwose nta kibazo, gipfa kuba atari ukurekura ngo ugende. Icyanira kiti, mbere yo gupfa ndashaka kuguha amasomo abiri y'ingenzi yanyoboye muri ubu buzima bwose, ndetse akamfasha kuba ubuzima bwuzuye umunezero. Ayo masomo yumve neza, ndetse kandi ujye uhora uyazirikana ubuziraherezo. Umuhigi yarasetse nk'umutima aribwira ati, iki cyantirara kirashaka kunyigisha amasomo ubuzima. Arangije aravuga ati, haha, nkuteze amatwi. Cyanira kiti, somo rya mbere, ntukagire amagambo wizera mu gihe utayafite ibimenyetso, ndetse mbere yo kuyizera ujye ubanza uyatekereze inshuro zirindwi. Muri make, ntukagire uwo wizera buhumyi. Isomo rya kabiri, niba hari ikintu kibi kikubayeho cyangwa se ukabura ikintu runaka, ntibizigere bigutera akababaro ngo umare igihe kirekire wicuza. Umuhigi yumvise icyanira ariko ntiyabyitaho akomeza urugendo. Umuhigi ari hafi kugera mu rugo, icyanira cyaramubwiye kiti, nshuti yanjye, ndamutse nkwaye ikintu cyatuma umukire mu ijoro rimwe gusa wandekura nkigendera. Umuhigi yahise ahagarara ati,
Ni ikihe kintu cyangiro cyankiza mu ijoro rimwe koko mbwira ahubwo vuba rwose nkure kuri wite wigendera icyanira kiti mu myaka yashize natoraguye diyama iruhande rw'ingoro y'umwami iyo diyama narayifashe njyana mu cyare cyanjye ndamutse mpfuye nonaha iyo diyama yabipfuye ubusa ndimo ndatekereza ndamutse nkwihereye iyo diyama n'ubundi ko ntakimariye ntiwandikura nkigendera ubuzima bwanjye wo burokoye nanjye ndaba nkufashe gusezerera ubukene umuhiki akimara kubyumva nta no gutekereza kabiri yahise arekura icyanira agisaba kuzana iyo diyama icyanira cyahise kiguruka cyicara ku ishami ry'igiti kibwira umuhiki kiti mu minota yashize naguye amasomo abiri ariko banze utayumvishe neza nakubwiye nti ntukagira amagambo wizera mu gihe utafite ibimenyetso ndetse kandi mbere yo kuyizera jya ubanza uyatekereza inshuro zirindwi muri make ntukagire uwo wizera buhumyi ntabwo wigeze wumva isomo rero kubera ko mu by'ukuri nta diyama mfite kandi ndisanzuye ubuzima bwanjye ntibushyiri mu kaga umuhigi amaje kubyumva yarakaye cyane icyanira kirongera kiramubwira kiti yewe ubanza utumva hari wa mugabo we nari nzi ko isomo rya mbere wenda aribyo utumvishe gusa none n'isomo rya kabiri ntabwo ugeze utyumva ati ntiwibuka ko isomo rya kabiri ryagiraga riti niba hari ikintu kibi kikubayeho cyangwa se ukabura ikintu runaka ntibizigere bigutera akababaro ntugatakaze umwanya wawe wicuza icyanira cyeze kigurukira kirigendera umuhigi nta kindi yarasigaranye uretse amasomo yahawe n'icyanira aya masomo y'icyanira rero n'ubundi ni meza cyane no mu buzima bwacu bwa buri munsi tuvamo ntukagira amagambo wizera mu gihe utayafite ibimenyetso ndetse mbere yo kuyizera jya ubanza uyatekereza inshuro zirindwi muri make ntukagire uwo wizera buhumyi niba wizeye umuntu cyane ntumugire gushidikanya na gato bizarangira n'ubundi ukwemo ibisubizo bibiri muribuka rya somo twize muri icyo cyizere ushobora gukuramo umuntu w'ubuzima bwawe bwose cyangwa se ugakuramo isomo ry'ubuzima bwawe bwose iyo wizeye umuntu cyane nta kumushidikanyaho birangira ukwiyemo ibisubizo bibiri ushobora kubona umuntu mwiza w'ibihe byose cyangwa ugakuramo isomo ry'ibihe byose hanyuma isomo rya kabiri rero ryagiraga riti niba hari ikintu kibi kikubayeho cyangwa se ukabura ikintu runaka ntibizigere bigutera akababaro ntugatakaze umwanya wawe wicuza ushobora kwirukanwa mu kazi ushobora guhomba n'ibindi bintu runaka bifatwa nk'amahirwe bikunyuze mu myanya y'intoki nibiramuka bigiye ntukababare cyangwa se ngo wicuze ibikuremo isomo ahubwo amasomo azagufasha gushyikira ibindi bintu birenze kuri ibyo niyo mpamvu rero isomo ry'icyanira rigomba kubahwa icyanira cyo cyubahwe kabisa karero mbashimire mu kiganiro cyacu nkwibutse kuba wakora like ndetse ugasharinga ibiganiro byacu ndetse ukatwandikira no muri comments ukabasha kuduha n'ibitekerezo byawe tukajya tukomeza kubana mu biganiro byacu umunsi ku wundi turabakunda cyane bye bye.